Aha, twagarutse. Hano ikizamini cya mbere kiravuga ngo uri umuyobozi wa velomoteri uhuye n'umwe mu nshuti zawe agusaba ko wamutwara ukamugeza ku wundi muhanda kandi ufite imyaka 18 ariko nta ngofero yindi yabigenewe ufite wamutwara A yego B yego usibye urugendo rurerure C yego usibye urugendo rugufi D oya hano tuza twibaza ngo ese kubera iki utamutwara cyangwa wamutwara igazeti iravuga ngo abayobozi b'amapikipiki na velomoteri n'ababihetsweho babujijwe kugenda batambaye ingofero zo kubarinda zabigenewe bivuze ngo yaba umuyobozi n'uhetswe ikintu babujijwe ni ukugenda batambaye ingofero zo kubarinda zabigenewe kandi hano baravuze ngo nta yindi ngofero ufite bivuze ngo we waba uyifite ariko we ntayo afite niyo mpamvu igisubizo ari woye ntago wamutwara kabiri icyapa cyerekana ko hari amabwiriza yihariye mu buryo bwo kugenda mu cyambu cyangwa ku bibuga by'indege gifite cyangwa giteye ku buryo bukurikira A ishusho mpande eshatu ubuso mu ibara ryera ikirango mu ibara ry'umukara mu ibara ry'ubururu B ishusho mpande enye ubuso mu ibara ry'ubururu ikirango kiri mu ibara ryera C ishusho y'uruziga mu ibara ry'ubururu n'ikirango kiri mu ibara ryera D nta gisubizo cy'ukuri kirimo hano turamenya ngo ibyapa ndanga cyangwa ibyapa biyobora biri mu ishusho biri mu ishusho ya mpande enye ubuso bwo ni uruziga ikirango cyo ni ubururu ubuso bwo ni ubururu ikirango cyo ni umweru ubwo igisubizo ni B ishusho mpande enye ubuso mu ibara ry'ubururu n'ikirango mu ibara ryera gatatu umuyobozi w'ikinyabiziga yegereye aho umwana w'umuhungu utwaye akagare k'abana asezera ku nshuti ye ni iyihe myifatire myiza wagira imbere yabo A ikomereze nk'aho ataragera mu nzira y'abanyabagendwa B itegure kureka uwo mwana w'umuhungu atambuke kuko yajya mu muhanda atitaye ku kinyabiziga cyawe C gabanya umuvuduko ureke uwo mwana yambuke ukoresheje ibimenyetso D komeza nk'aho uwo mwana akiri mu nzira nyabagendwa hanyuma hano baravuga ngo umuyobozi w'ikinyabiziga yegereye aho umwana yambuka urahegereye nta nubwo uri kure yaho ubwo rero itegure kureka ubwo nimba uhageze ukamubona uritegura kureka uwo mwana w'umuhungu atambuke bongeraho ijambo rivuga ngo kuko yajya mu muhanda atitaye ku kinyabiziga cyawe kuko hano urabona yahindukiye arimo arareba inyuma ntago wowe kinyabiziga arimo arakireba kinyabiziga cyiza ntago arimo arakireba ahubwo we yahindukiye arimo arareba wa wundi arimo arasezera yakinjira mu muhanda rero uwo mwanya atarebye niyo mpamvu igisubizo ari B kane iki cyapa kivuga iki A ifungana ry'umuhanda iburyo B ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda iburyo akayira gasatira umuhanda ibumoso C akayira gato D nta gisubizo cy'ukuri kirimo igisubizo hano ni ibyapa biburira
mbere na mbere kiratumenyesha imbere uko hameze. Kiratumenyesha rero iki? Kiratumenyesha ko imbere umuhanda wabaye muto, ariko ku ruhe ruhande rw'ibumoso. Ubwo bivuze ngo igisubizo ni B. Ni ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso, kuko nubundi akayira kasatira umuhanda wa muhanda wisuba mutoya. Niyo mpamvu ari B. Gatanu, ndashaka guparika ikinyabiziga iburyo ku nzira nyabagendwa. Nihe ni nyabagendwa biremewe? A. Biremewe munsi y'iki cyapa. B. Biremewe munsi y'iki cyapa. C. Birabujijwe imbere n'inyuma y'iki cyapa. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hanyuma kubera ko urabona kino cyapa ni parikingi, kiratwereka cyangwa kiratumenye kiraranga aho ibinyabiziga bigomba guhagarara. Rero kuko kiri mu byapa ndanga nyine, ariko munsi harimo akantu agafureshi, avuga ngo ibyapa by'inyongera byo bimenyesha. Ni ukuvuga ngo iki cyapa cy'inyongera kiramenyesha aho tugomba guhagarara hariho, kandi kiratwereka munsi y'iki cyapa. Ubwo rero igisubizo ni A. Biremewe munsi y'iki cyapa. Gatandatu, muri ibi byapa bikurikira ni ikihe cyerekana ko umuyobozi ukibonye yemerewe gutambuka mbere y'abaturutseho agana mu nzira ifunganye? A. Icyapa nomero B. Gatandatu. B. Icyapa nomero A. 19. C. Sorry. Icyapa nomero B. Gatatu. D. Icyapa nomero B. 22. Ni ukuvuga ngo B gatandatu iravuga ngo ni ugutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse Uganda. Hanyuma A 19 ikavuga ngo ni umuhanda ubisikanirwamo. B gatatu ikavuga ngo ni ugutambuka mbere mu masangano. Na hanyuma A 22 ikavuga ngo ni ugutambuka mbere mu nkomane. Kandi batubwiye ko ni ugutambuka mbere y'abaturutse Uganda bongera ngo umuhanda ufunganye. Nimba umuhanda ufunganye, wowe ugiye kugera ahantu hari umuhanda ufunganye, ugomba kugabanya umuvuduko ukareka abandi bakagenda. Ugabanya umuvuduko ugasiga umwanya ibumoso. None hano bivuze ngo umuhanda urafunganye, ntabwo bishoboka. Iki cyapa cyo kiriho kikubwira ngo ni wowe ugenda mbere y'abandi. Ni B gatandatu ivuga ngo ni ugutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse Uganda. Ubwo wowe abaturutse Uganda bo bazahagarara. Ni iki rero? Ni B gatandatu, niduha uburenganzira bwo kugenda mbere y'abaturutse aho tugana. Karindwi, icyapa kimenyesha kugenda mu muhanda ubisikanirwamo gifite A. Ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. B. Ishusho mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. C. Ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. D. Ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. Kandi batubwiye ngo icyapa kimenyesha. Ibyapa biburira rero bibereho kumenyesha. Ubwo hano igisubizo ni B. Ni ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. Umunani, mu gihe telefoni yawe ihamagawe utwaye imodoka wakora iki? A. Kwitaba cyangwa guhagarara ako kanya. B. Kutayitaba. C. Gushyira imodoka ku ruhande ukayitaba. D. B na C ni ibisubizo by'ukuri. Hano baravuze ngo mu gihe imodoka yawe ihamagawe utwaye, wibuke ko utwaye ikinyabiziga kandi imbere ntabwo uzi uko hameze. Umuntu ashobora kuba agiye guhamagara kubwira imbere uko hameze, kandi ari itegeko rivuga ngo birabujijwe kwitaba telefone utwaye. Kuko iyo witabye utwaye uba ugiye mu bikorwa bibiri. Hari igikorwa gisaba uri bwitabe utekerezaho, ubwo nyine iyo witabye utekereza ku byo barimo barakubwira. Kandi nanone nimba utwaye ugomba gutekereza mu muhanda. Ubwo rero ugiye gukora imirimo ibiri. Niyo mpamvu rero
igisubizo hano kiba gushyira imodoka iruhande ukayitaba kuko ushobora kuba bagiye kumenyesha uko imbere hameze. Icyenda, ubwo igisubizo hano rero ni se. Icyenda, mu mijyi no ku yindi mihanda y'igihugu igenwa na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, ubwikorezi ntarengwa ku kinyabiziga ku ikamyo iyo ariyo yose nisho ntibushobora kurenga ibipimo bikurikira. Imihanda y'igihugu twibike ko ari imihanda mu mijyi no mu yindi mihanda, mu mijyi no ku yindi mihanda, ubundi mihanda yo mu mujyi ni ya kaburimbo. Hanyuma batubwiye ikamyo, ikamyo uburemere bw'ikamyo ntibushobora kurenza toni. Hano bavuze ngo a toni 10, b toni 16, c toni 24, d nta isoko ikurikirimo. Ikamyo rero ubundi uburemere bwayo ntibugomba kurenga toni 53. Ubwo niyo mpamvu hano igisubizo ari d, nta gisubizo cy'ukurikirimo. Utugarura rumuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tugomba kugira ibara rikurikira: a umweru, b umuhondo, c umutuku, d nta gisubizo cy'ukurikirimo. Ubundi baravuga ngo utugarura rumuri turi ku ruhande rw'imbere rw'ikinyabiziga dusa n'umweru kamatara imbere yera, utugarura rumuri turi mu inyuma tugasa n'umutuku kuko inyuma tukura, ariko utugarura rumuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tukaba umuhondo cyangwa icunga rihishije. Niyo mpamvu hano igisubizo ari b 11. Yari 10, 11. Ibinyabiziga bikurikira ntibitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana iyo byambukiranya umuhanda cyangwa bigenda ku ruhande rwawo. A ibinyabiziga bigendwamo n'abantu, b ibinyabiziga bigendwamo n'abamugaye, c a na b ni ibisubizo by'ukuri, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hanyuma ibinyabiziga bidategetswe kugira ibimenyetso bibyerekana cyangwa ibibiranga iyo bigenda cyangwa byambuka, bivuze ngo ikitazarangwa kigenda niyo gihagaze n'ikirango, ariko hari ibitagira ibibiranga iyo bihagaze, iyo bigenda bibigira. Ariko twebwe batubajije ibitagira ibibiranga iyo bigenda cyangwa byambuka ni ibinyabiziga by'abana, ni iby'abarwayi, ni iby'abamugaye, ni ingorofani, utunyabiziga tw'abana. Hano rero ibwo igisubizo ni C, ni A na B. 11, 12. Iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko, umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki mu isaha ni A kilometero 25, B kilometero 70, C kilometero 40, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igazeti iravuga ngo iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko, umuvuduko ntarengwa. Hano iyo bavuze ngo iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko, bivuze ngo umuvuduko ukuri ushobora kongera kugabanya ukundi. Urugero nk'iyo ugenda mu muhanda ugasanga hari icyapa kivuga ngo umuvuduko uyu n'uyu, ngo ubujijwe kurenza uyu n'uyu, bivuze ngo icyo cyapa cyahise kiwugabanya by'umwihariko, bivuze ngo usanzwe ugabanyijwe. Hanyuma bavuze ngo iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko, igazeti iravuga ngo umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki n'imodoka zitarengeje toni 3.5 ni kilometero 80 mu isaha. Niyo mpamvu rero hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo, igisubizo ni D. 13. Imburira zimurika zemeye gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha hakurikira: a mu nsisiro cyangwa ahandi hose, b ahegereye inyamaswa zikurura, c hafi y'amatungo, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi imburira zimurika ni amatara, kandi ubundi igazeti iravuga ngo kereka hagiye kuba impanuka imburira z'amahoni zigomba gusimbuzwa imburira zimurika mu nsisiro n'ahandi hose, kereka hagiye kuba impanuka nibwo amahoni akora cyangwa iyo ari ku manywa, kuva kurasa ku izuba kugeza kurenga ku izuba amahoni arakora, ariko kuva kurenga ku izuba kugeza kurasa ku izuba imburira z'amahoni zisimbuzwa imburira zimurika, bivuze ngo amahoni ntiyemewe ninjoro cyangwa no mu nsisiro cyangwa ahantu hose ninjoro, ariko amatara yo aremewe. Niyo mpamvu igisubizo ari A, ni mu nsisiro n'ahandi hose. 14. Iki cyapa gisobanura iki?
A. Iteme ridahoraho. B. Umuhanda utaringaniye. C. Umuhanda winjira mu kuzimu. D. Ubutaka bworoshye. Hano ibyapa biraburira. Icyo kitumenyesha ni iki? Ni umuhanda utaringaniye. Niyo mpamvu hano igisubizo ari B. 15. Mu bimenyetso bimurika itara ry'icyatsi risobanura iki? A. Kwitegura guha kugenda. B. Uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. C. Hagarara niba inzira irasohoka mu isangano ry'umuhanda ifunze. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi bimenyetso bimurika byerekana uburyo kugenda mu muhanda ni bitatu. Hari ibyimurika byagenewe ibinyabiziga, ni itara ritukura, ni umuhondo, ni icyatsi. Ariko hano batubaje twebwe icyatsi. Iyo uri mu cyatsi rero urikomereza, bikomereza urugendo. Ubwo itara ry'icyatsi gisubizo ni B, uburenganzira bwo gukomeza, bwo kurenga icyo kimenyetso. 16. Mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri, ngomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. A. Yego buri gihe. B. Yego igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye. C. Yego iyo nkurikiwe n'ikinyabiziga cy'imitende ibiri. D. Oya nta na rimwe kunyura ku kinyabiziga cy'imitende ibiri. Ubundi baravuga ngo umuyobozi ugiye kugira ahagana agomba kubyerekana ku buryo budashidikanywaho akoresheje amatara ndanga cyerekezo y'ikinyabiziga, yaba adakora akabyerekanisha ukuboko. Kandi kunyuranaho bibera ibumoso. Umuyobozi ugiye kunyuraho wese ugomba kumunyurira he ibumoso. Rero ubwo ni ngombwa gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. Igisubizo rero ni A. Yego buri gihe. 17. Ahari hejuru cyane y'ubuso bumurika h'amatara ndanga mbere na ndanga nyuma ntihashobora kurenga, ntihashobora kuba harenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. A. Metero 1.5 na 50. B. Metero 1 na santimetero 75. C. Metero 1 na santimetero 80. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi gazeti iravuga ngo ahari hejuru cyane y'ubuso bumurika amatara ndanga mbere ndanga nyuma ntihashobora kuba hasumba metero 1.90 kuva ku butaka. Niyo mpamvu hano igisubizo ari D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. 18. Iyo bitewe n'imiterere y'ahantu, intera itandukanye icyapa n'ahantu habi iri munsi ya metero 150 ku buryo bugaragara, iyo ntera yerekanishwa n'icyapa cy'inyongera giteye ku buryo bukurikira. A. Kare ifite ubuso bw'ibara ryera. B. Urukiramende rufite ubuso bw'ibara ryera. C. Mpande eshatu ifite umuzenguruko mu ibara utukura. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi ibyapa by'inyongera rero bimenyesha ubugerure cyangwa amarenga amategeko rusange, ntibibuzwa n'ibitegetswe byihariye. None kandi tuzi ko hatari mu nsisiro ibyapa biburira bijya ku 150 cyangwa 200. None hano batubwiye ko ubwo burebure kuvaho ikirerekana intera y'aho hantu iri munsi ya metero 150. Ubwo bizagaragazwa rero ni iki? Bagomba gushyiramo icyapa cyerekana metero zihari. Ni icyapa cy'inyongera kimeze nk'urukiramende. Igazeti iri kuvuga ruzengurutswe n'ibara ryirabura, kiri ku buso bwera n'inyandiko yirabura. Ariko hano batubajije ngo giteye gute. Mu byo baduhaye kirimo kiricyo kimeze nk'urukiramende rufite ubuso bw'ibara ryera. Igisubizo rero ni B. 19. Nta tara na rimwe cyangwa akagarurarumuri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyo hasi cyane kitaba kiri hasi ya santimetero kitaba kiri munsi ya santimetero 40 kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye. Ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira. A. Amatara kamena bihu. B. Amatara yo gusubira inyuma. D.
A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nta tara rijya munsi ya mirongo ine. Habe na rimwe. Uretse ariko hari amatara ashobora kujyamo, ashobora si itegeko. Amatara ashobora kujya munsi ya mirongo ine, ni amatara kamenabihu n'amatara yo gusubira inyuma. Igisubizo rero ubwo ni C. 20. Iyo ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana kandi agashyirwaho ku buryo buteganye, uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri mu burebure bwacyo. Ariko ibi ntibikurikizwa ku matara akurikira: A. itara ndangaburumbyimba, B. itara ndangaburumbarare, C. itara ribonesha icyapa kiranga kigaragaza nimero z'ikinyabiziga inyuma, D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Hanyuma hano rero nta matara yemerewe kujya ku modoka y'ubwoko bumwe arenze abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe ngo agire ibara ridasa cyangwa ingufu zitangana, ntayo. Ariko iyo amatara abonesha icyapa kiranga nomero, itara abonesha icyapa kiranga nomero y'ikinyabiziga, ryo rishobora kugira utundi dutara duteye uko dushaka. Ubwo rero hano igisubizo ni C. Igisubizo cyacu ni C. Murakoze cyane, mwarimu JP nk'ibisanzwe.